Hallelujah! Ndashimira abungirije bose abadamu banyu n'abana banyu ndashimira department zose z'itorero rya Kaluva kugera kuri mu Kristo wese urabantu bese kumva kumera kurarika ijuru n'amatayo kaba turahakandi shimira kandi abakundira itorero nimugire muri yaduhamagaye irari si subaye bwa rema so kumura ai irari iduwe a yaduhamagaye ai Hallelujah! Na wengine wote hata kama sikutamki wewe binafsi na yeye kitu sawa nyanzi zenyo na yeye mukama bamperomkisa yaduhamagaye iragari irari kubere maso kumura yaduhamagaye irari
kubereye maso kumura abatanze nitwa Matayo tamahize mwoza nagira umugisha n'Imana mfite umudamu umwe n'abana barindwi sindi mu bantu bajanga ibibyifuzo ngo dusengere abana bamaze kunubakira urugo Imana yesi mpa abana ntabwo wabyumva nimba utarasengera abantu babuze abana wenda ariko nimbora basengeye wabyumva narimba kumbuye iyi jimbo mubatse jimbo iyi ni jimbo kabisa iyi ni jimbo ifite amaparuwase ni jimbo iyi niko twayitaga iwacu muri Kongo ngo tugiye ku jimbo habaga siritanda muzega parsi kumuvuga muzina nabiraremereye yaya namukirizo umwicara umubwire ngo mwagize neza kubara umwanya nahawe tuganire kuri topic ivuga ngo imana igukoreho Mungu afanya nini? Mungu akukusa. Na karama kumekoe. Niyo tu hiyo topic ndio nitarusha muda kidogo. Alafu niachie mchungaji namuona kwenye hapa. Shima zako mzee. Uangalia katika kitabu cha Yeremia ubuhanuzi, ubuhanuzi bakuru. Yeremia ibice igice cya mbere n'umurongo wa 9 n'uwa 10. Iyo mirongo ko ari ibiri. Gira twumve topic ivuga ngo Imana ikugukoreho. Umuntu w'umuhanguzi gusoma neza yakwihuse. Ko ndiko numva umuriro watse ke. Soma da. Yeremia chapter 1 verse 9 and 10. Baragara muri mu mwamwiga mwe nyine se. Yacitse ruko rukimana. Oya muturashari muri bogobogo. Turi muri town. Karibu kwa kusoma. Uwiteka ahera ko arambura ukuboko kwe ankora ku munwa. Uwiteka ahera ko arambura ukuboko agira ati ankora ku munwa. Nako kandi Imana igukoreho. Gusa sinzi party gukoraho, lakini Mungu afanya nini? Mungu akukuse. Endelea kusoma bwana. Maze uwiteka arambwira ati Shiza amagambo yanjye mu kanwa kawe. Nimeyaweka sasa maneno yangu kinywani mwako. Dore ngushirie hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami. Nakuweka juu ya mataifa na falume zote za dunia. Kurandura, kubomoa no gusenya. Gusenya no kurimbura. No kurimbura no kubika. No kubika. Kubaka. Kubaka no gutera imbuto. Sukuma. Amen. Amen. Komera ijambo ry'Imana amashimeshi cyane. Ndamukiriza abantu batatu. Ndabikusabije ubabwire ngo Imana igukoreho uyu mugoro abantu batatu kabisa sebe ituma Imana yo mwijuru imwizera muri gikundiro kumwami Nebukadinezari ituma Imana yo mwijuru imwizera Itumimana yo mwishuru mwizera ikundiro kumwami Nebukadinezari umwami Nebukadinezari inzozi banyabwenge bibabuho ziyobera banyabwenge bibabuho umuntu ku giti cye agira ikiza kimukoraho umuryango ugira igishobora kubakoraho igihugu kigira igishobora kubakoraho isi igira igishobora kuyikoraho ndatize kugira ngo iza kuvuga kuri Yeremia Yeremia Betano mes. Ituma Imana yo mwijuru. Ah! Ibuye ndiro kumwami. Ah! Ibusamuri bikaze.
Yesu arabirabura umugabo witwa corona vuga ngo corona corona yadukoze aba ingenieri bose barashugu aba docteur bose barashugu aba president bose barashugu abise philosophe barashugu vuga ngo yadukozeho uyu mugoro wa uyu munsi wa none ndagira ngo gusabe uhaguruke dutangeze haleluya statu tubwire imana ngo ma corona ikitago kimeze ka corona kikigasubira kugaruka cyatu n'ubu dufite impact ikomeye kubera corona ni muzamuri bigaza kandi zitanga haleluya haleluya sama bituma imana yo mwiju nimise nari narahinze imirimo itanu y'ibitunguru nishoramo miliyoni cumi n'imwe z'amagande ndavuga ngo ahangaha nimara kusarura ngomba kugura imodoka nziza narangiza kakubaka iduka rinini rifite umurongo hanyuma ngashyiramo uwo twashakanye naho ibyo mpanga hari ibindi bishaka kudukora wowe nimba itaragukozeho ariko uyu mutipe witwa corona yarankozeho biteye ubwoba umunsi nasaruye imodoka zitanu z'ibitunguru zimaze kwera napakije neza neza president Kaguta Museveni muzehe wa uganda aratangaza aravuga ngo nta muntu usohoka mu nzu guma mu nzu ibitunguru biguma mu nzu isoko zose zirafungwa bituma imana yo mu ijuru Narebe bitunguru Narebe ndishamba ryose ibintu biracanga nindi takozeho yadukozeho ndangise nama mbiheza abaturanyi mbiheza n'abakristo ibindi birabora koro warampekuye uri igihugu bituma imana yo mu ijuru imana idufashe corona n'igisa na corona ntikigasubira kutugeraho izina rya yesu wabyumva se miliyoni cumi n'imwe ukazisohora gutya warangiza itangazo mu gitondo tewari wowe umusajya agenda kuva mu makage mbere yawo nashyitse ari kuruka imana umugabo ngo azarira akamanuka mu mutima tubazanye n'umudamu turaze se bigenze bite arambwira ati ameongeye hakuna neno rigiye ariko nubwo corona yadukozeho ariko imana yo mu ijuru yadukozeho ibyacu bikomeje kugenda neza ntangaje uyu mukoroba w'uyu munsi wa none nubwo hari ibintu byari byasambutse ariko imana igukoreho ikora no kubindi ushaka ikindi kidukoraho ndasenga imana ntikikakubeho kigeze kuba muri samariya ni umugabo witwa inzara nimuvuge ngo inzara wanzara we tukatugereho samariya igice abami ba kabiri ibice birindwi n'umurongo wa mbere bibiri ishyamba ry'imana aravuga ngo samariya ngo inzara ngo irakubitagura ngo irinjira neza kugeza aho abadamu babiri bavuze ngo i know ntitugomba kwicara tugomba gutangira sisiteme ya burusheti kandi y'abana umwe tumurye tekereza ababyeyi umuntu wonkeje akavuga ngo ubwenge bwo kugira imbabazi bubaye dawuni kubera inzara umwana baramwotsa ngo barangize bagiye kuwa kabiri urubanza ruraba reka nkubwire imana ntizi ikemura ikibazo hataraba ikibazo ngiye gutanga haleluya numvise ibintu uko bimanuka neza ariko icyanejeje nubwo samariya inzara yari yateye ariko harimo ibindi bibiri icya mbere harimo umuntu harimo iki umuntu ndamukiriza uwo mwicara mubwira ngo iwanyu imana ibaheze umuntu kuko watu na kuko mtu si kutapata mtu atakupeleka kwa watu kuko imana yakuza bari mu isi byatumye itanga umwana wayo w'ikinege
kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ubuki di usabura ibindi ari ku muryango tukabura umuntu tangasha uyu mugoroba none imana igusingiriza umuntu inzira yo kuja muri Dubai ntabwo ari amafaranga yawe ni ngombwa ngo ubone umuntu ndasenza uyu munsi imana yakuguheza umuntu udafite agaciro imana igusingiriza umuntu ufite impact n'agaciro ku buzima bwawe ariko hari umuntu utangiye kunumva ngo komera imana agaciro bituma imana yo mu ijuru Mtu kandi wese Imana igomba kugusingiriza agomba kugera impact ingaruka ku buzima bwawe wa muntu ndawundi ni Elisa ngo yaratuye Dotani abahanga baravuga ngo Dotani ni mu ijambo ry'Imana yituye mu ijambo Imana izi gusingiriza bafite ijambo umaze imisuhura n'abantu ariko ndatangaje nimugoroba wa none Imana ya Ibrahim kore ikusingiriza umuntu haleluya tangazo la neno la Mungu Biblia iravuga ngo arangije ngo watu wakapiga kelele nao hari abandi batipe nabo basa nabahejwe batahawe agaciro reka nkubwire uta agaciro ejo yakwigishirije umwana wawe kuko ntabwo ukomeye ukomeza n'abantu ntawugira hagera adafite abamugezayo ijuru ndiryari rifite ubukehwa ariko ngo uribona ko rigomba gutuma iki umuntu ushaka umwe wageze gute wazimi uri muri systeme y'ijuru nushaka ukwepe ijuru ryaragufasha sinona gusengera ngo satani agufate itu aragatsindwa ntafite nakamaro ku buzima bwa Kristo ndakomeje ni muntega amatugira mumve nimara mvuga Yeremiya nimuheze Imana icwaye musifu ni Mungu wetu kwani ametupendea mema tutamsifu tu aliyetoka juu shangilia ni mwokozi mwema ntera afite ijambo nubona umuntu akurusha ijambo uzamuha agaciro nubona umuntu yahawe ijambo uwo arimuhaye ntari muri capacity imwe nawe sa dufite ijambo umwanditsi yaravuze ngo dufite ijambo ryahanuye rirusha yandi yose gukomera yego tuzaba tugize neza uzaba ugize neza nzaba ngize neza nitubyitaho niturigenderamo niri nabazaniye ibakoreho uyu munsi ni sabo nasanye imana ibakoreho ikore no ku bintu rusange kuko abantu babikozeho byarananiranye hari n'ababikozeho birabwata birashwigira ariko imana yatumye ngikore ibakoreho ikore asoma sikala ba sekera imita ofora isa so de fari mais fire no ganda la garza tika tika nda was alive abanyabibembe no ni mu rugendo rw'umukisa atabaga kwirema ndasiganirwa ho yesari nashaka kugerekana reka nkubwire imana ndizi finansa empty ifinansa ahari igikorwa bibiliya iravuga ngo nitabariki kazi ya mikono yako siku utajua samani ya wewe utajitahidi kutumika alafu mungu ataleta finance kuja kukubariki mungu si kiziwi mungu si mjinga Mungu si mpumbavu. Elisa katangaza. Aravuga ngo ejo mu gitondo. Ukeneye kubona umuntu uguheza itangazo. Itangazo ry'ubwami bw'ijuru. Abantu baguhaye amatangazo. Bibi zitanga amatangazo. Ariko bwaca bakongera n'ibindi. Ariko itangazo rivuye mu ijuru. Risaritsa ku mugabo. Wagiranye ubusabane n'Imana. Uyu munsi wa none. Nabazaniye itangazo. Imana ibakoreho. Ikore no ku miryango yanyu. Ibakoreho. Tango life. Mama Ana. Alipanda Shilo. Shilo. Ili aombe Mungu akupe mtoto. Mama Ana. Mama Ana. Ai alipanda Shilo. Ili aombe Mungu akupe. Mama Ana. Mama Ana. Alipanda Shilo. Ili aombe. Esho mukitondo. Imani kuhusa n'umuntu kuzanira itangazo. Nibyo.
mbisubiyamo ndabivuga mara gatatu ubushakira bishakire amatangazo maze wakira imana iguhesa umuntu uzana iki uzana itangazo nimuza muri bikaza atangana bimwe haleluya haleluya sama mama ana ari panda shiro ya mungu wangu mpoko mama ana mbere yuko ubu umuntu umarira abandi akamaro ugomba guca mu butayu ubutayu si ikibazo ariko waba ugushizemo uruzi ubu gukuramo sukuma sukuma ibigaragazo zose si ibigaragazo ahubwo ni inzira zimwe zituganisha kubisubiza sukuma controle de visa rekemite la sovelao Merikasika kota ona fulai nota. Hinga sika kota. Wazi mwanzi mala unganda karo. Rekadani halero sato na zumvise nes. Aya ya ya. Zizanu munda kuzani vitangaz. Ifya muga mikis. Ni muzamu vitangaz. Hallelujah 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 hallelujah. Mama na. Alipanda shiro. Mama na mama shiro aombe mungu mama mama alipanda shiro ndio aombe mungu aombe mungu mama mama alipanda shiro aombe ikibazo warufite ejo mu gitondo wakira igisubizo mwizina rya amafaranga wari wabuze yo kwishurira abana mu school fees ndahanuye mwizina rya Yesu imana igutungura nitangaza katika la Yesu katika jina la Yesu ibyari byakugoye mu buzima muri business wayikora imana iko igutungura muri ibyo bintu byose ubone igisubizo mwizina rya Yesu Kristo haleluya haleluya Yeremia sasa Yeremia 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 sumujayu Ukitana Yeremia kanisikilize nikupe maneno matano ya Yeremia ama gamba tano ya Yeremia nishake na honga huwe na nangirisa kitopi keni dende sana ishamari kambere ya Yeremia ima nana mga ngonora kumi ukiri mundu kutekere zima na kukwize ya kukwana ngopetisikia nime kujua kabla ha ungali tumboni indaseni yawe kwa riyanje ubowe na isikomo rikazamuri muzamuri bigaza gira ntaga haleluya haleluya bibiri rafa ngo aba yamenye yabahaye niki ni sham yabahaye nubwenge narakumenye ukiri mu nda no ku no no ya no Ndamukirisa umuntu ngo amubwire ngo tuza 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 reka bunga banani n'imiyaga n'imihenge imana yarakume imana iraza yaratume uzukaga na confidence ku imana yakume reka kumva dufwire tuyaga n'amagambo y'abantu uza wirorosa ikirengite cyambere cyare ukiryameho uvuge ngo imana igiste imana iraza cyo ni cyambere icyakabiri narakwejeje muri rasere kuko imana nahangeze muri tope kandi mundega matwe kankaka kila to yaramia yaramia soino la wa ili la rose yego narakwe jesu number 3 naragutoranije narakumenye narakwejeje naragutoranije sutembeye na fieri bwana ndio sababu Mungu alikuona kana kujua tena amekuteua tena amekupa kazi narakumenye narakwesheshe naragutoranije exactly umwe wiri gutinya aba batite badafite neti yaho iwaka bazwi na shebuja wabo nimba uri muri societe y'abarusi shobuja rakuze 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 zi zi nimuri muri societe y'ubusambanyi
shobuja arakuze vuga ngo arakuze natwe imana iratuze muri bizaba ngo iratuze izina mazina iratuze izina mazina kaneserewe mvuga icyakane umuri urasere kuri kwima ariko ntimonemerera ngo duheze imana icubahiro tange haleluya imwe gusa yonyine ni musa muri bikasi haleluya haleluya sama haleluya sama umve rero ibindi bikurikiraho si hejuru gusa no hejuru y'abami bose umva ibindi bintu bine yeremiya yahawe tega amatwi ubyumve icya mbere usenye ubwira ute usenye pasakaka kiwe kiko nina osafo eno habe n'igihugu cyacu cy'u rwanda akajagari kose bari mu kugasenya ni ukuvuga ngo uyu ni umushinga watangiriye mu ijuru iyi nzu ibonye yacakaye uzuyisenya kongera ugasana iki kinyejana imana yantumye ngo ibakoreho ibyo mubona bidafitanye ubusabane n'imana bikuriho bisenye mundamukiza umubwire ngo harakisha senye harakisha masalasi evayiro piposino malonga ngangala bari ntare sokitoke no wari ishari ni wewe urwango ni wewe kutanyurwa n'ibyo ufite ni wewe senye senya senye senya bomola bo senya se umugabo umwe ariko kumwe ngo se ntuzuruwa ndamubwira atari kure imbabazi n'iziki n'iziki kwa nijuri mu kazi kubera ibi abana bariga kubera nagabi winkando umenye umunsi nakoze ubukwe mujyi wa kigali bambaye inka 13 zofa kuza utarasenya n'ejo bundi narabivuze umugabo umwe w'umusama ari kuri goma akora ahantu hamwe yambaye inka zitanu ngahe nabo bazaziguhe umunsi ejo bundi ngiye gukora ubukwe itorero rya karuvari mwambaye amafaranga inka y'inzungu nziza yopfa kuza gute sha mundamukiriza umubwire ngo senye ibintu bidafitanye ubusabane dusabane ibintu bimwe utarasenye ibindi senye ubunebwe senya urwango senya ishari senya kwira foyiro ge ni musaba muri bikaza bemera gusenya sema haleluya haleluya senya senya kwira foyiro akakaka kwira kingo minota ofa kujyana n'umuntu ukigira ishari uzamuhunge ni umurozi mukuru iyo niyo pasiwadi y'abatangira kuroga kutakisi pesa senya namba tu aramubwira ngo genda urandure aya mahuwa se yaguzwe ifaranga nari kubereka mufano wa mwalimu kufundisha abantu bahinze imirima mwe mwavukiye mu mujyi umwana umwe Bujumbura waramubaje ngo se amataza ava he ngo ava ku igare yumva ko ari umunyamuke kurandura ni ugushekura imyumbati yose n'igiti ukamubwira utya ukamushukura uko niko kwitwa kurandura imana yandumye nkunze kubwira abantu ngo ibakoreho murandura ibintu bidafite agaciro nibyo siriza mu gisiri turi mu gitara ntabwo ari siri ko nigisha bibiri turi mu gitara nimusaba muri bikasi sema yeye sema hehe kimote fola randura nimurandure isho randura namukiriza umuturanyi wawe mubwire ngo randura ibintu ikindi reka nifashishe isapa yanjye subiza mbwise niba sha mubonye isapa ukuntu imeze
In your banana, Mister Shingy. Gabo command with Kindi, Ramuga and Wagrate, Ubik, Nimurava giving this Rugan to your crew. If a Korea, Mubik. Hallelujah, hallelujah. Tusaba no kisa kimana utaka izibintu senya utaka izibintu randura utaka izibintu ubika nimubika nimubika ubika ha ke boli dola nimubika kashaka kubera ikisi yayubika kashagari ikaza ibintu byiteza mbere ariko bakristo ugasanga gusa dusiga inyuma kwani kandi biramanga abantu batunze ubwenge bw'Imana icambere buraboneye muri Yakobo 3:17 bugira neza bugira amahoro Buritons, none se nitwe dufite ubwo bwenge ariko se ifite umuvudu ko kirubika utundu tutujagara ikazana ibintu biri nyuma ariko bakristo wasanga umukristo ariko mbagire gute mbahambire no mugozi muje mu ijuru rya kabiri irya gatatu turekera Imana bigende gute sembe gisini bashagira ndangise ah ngira wubi wasa kola uje uje Makedoni kola uje Uje Makedonia Bala uje Bala uje Ukoma Makedonia Bifuge ni tomza Nyuma yibso Mwishuri bintu birindwi ndavuga kimwe Yaramubwira ngo ubonye iki Ati mbonye ngo ni umurinzi Bisobanurwa mu ijambo ry'iki Imana Nta muntu uzuba mu ijambo ry'Imana Ngo gira urwango Nta muntu uzuba mu ijambo ry'Imana Ngo areke kubana n'abantu bose amahoro Kitabo kiravuga ngo nimugire umweto kubana n'abantu bose amahoro uno wa kwezi kuko utejejwe utazabona umwami imana nimba ari ijuru ry'ababyara uzajayo ariko nimba ari ijuru ry'ababonye ijambo bazi kwiyesa aho navuka iyi murenge muri kongo ndawagaruje mu rusengero atabanje kwiyesa ubu nyine umuntu ni ukwinjira ari kuri whatsapp akurira moto ari kuri whatsapp simbi waba uri mu kazi ariko uzuba ureba kuko ishobora no kwidunda ukisanga uri mu ikaburimbo ukaza gupfa kubera kuburi iki kubera kubura ijambo ry'ubwenge reka ngubwire muzamugira ibintu bimuvuge ngo reka tubaze tubike tutekereze ku cimana yakoze hari abantu bapfuye na sida abandi bapfa na corona abandi bapfa n'ibintu bijanye na fièvre typhoide wowe yaragufashe ndi yakwisha tangalasa mama tingirira totefo abandi mararira bahitana ariko uracari wayigwaye imwe ukiragira ninga iriya mushaka ugwara n'iyindi umaze gutibuka ku ishuri ibujumbura urangiza lisansi urangiza ubona kazi ubaka n'inzu abandi ndaye baracara abakode wagera mu rusengero ngo urengeje kuguru kundi ibakore nk'uyu munsi murandura ubwo bunebwe mufite abashinwa ntibaragira ubunebwe bwo kubaka ibo baravudutse ari ibiraro baravuduka baza bakora n'ijoro bagakora n'amanywa iyo utazi kwihanganira ijoro ndi wakorana n'umushinwa imana nayo ntabwo ari mubyara rwacu ifite amahame ngenderwaho ibakoreho uyu munsi unaona nini naona fimbo ya mlozi. Alijo shambo jima. Mugiri kindi kindi. Kuko Yeremia. Mumuji wa Yerusalemu. Ni wa Yeremia. Ni Anatote. Hari wa mairo zitatu kuva muri tauni. Yerusalemu nukugera. Iwaba wa Yeremia. Kwa wa Yeremia. Haba gibi ndi bitano. Shambere. Hava gabanya bugenge. Na mundu. Uzu gira banya bugenge mwuryango. Mubariki kugera kure. Dagi ugu kigira banya bugenge. Mukiri hasi. Imani kunda banya bugenge. Koresha banya bugenge. Senzu yu mugoro. Imani guhu mundu. Guheze na bantu. Afite ubwenge. Pasa Palome cyakabiri cyane toti ngo havagamo intwari ni wavagamo umuhungu wagendanye n'umugabo witwa Dawidi wigeze kuzamuka ngo amenya verba agomba gukoresha mu kwihana kugira ngo Imana itamukuraho ubwiza Zaburi ya 51 aravuga ngo Imana umbabare inyama y'umuntu nta wundi muntu uri hano icyo cyaha usibye Dawidi gusa mwene Yese kugeza n'uyu munsi wa none nta wundi urabyana abandi bazababisha n'ubu bakamavuga ngo ya sinigeze kumwisha ariko Dawidi yamaje imbere y'Imana wowe niwe wambonye nisha umuntu umbabare inyama y'umuntu nimwihana kihano kw'Imana ishaka izimanuka ikamanuka ikavumira imana ikavuga afite aririmbye indirimbo zitandatu mu maombi wacu twagaza turirimba gutya tumaze kwihana indirimbo imwe twaririmba ameza ye abiri tutarayiva ariko twebwe turi mukurana twaririmba 18 kandi zose twaziririmba imana itarahumeka umuntu akavuga ngo pastor bansuri usengere niba reka kuguma kukubwira tureka komeza kuvuga ngo bagusengere uri input randura ibintu bimwe nibyo
Nimwakiri ijambo ry'Imana Imana ibakore. Haleluya. Haleluya. Zamuri kiganza cyo dusenga. Mana senga yuko akobwa. Tina kosifa. Hawa ndio wa Yeremia wa leo. Meraheriti la kosino fago. Wanda wabariki. Tangu langena. Washangaze. Karogine. Kila lisite bana. Tandita sofa. Bakanda. Basanye. Bakanda. Bakanda baraka. Baba tengeneza. Bakanda batere nibindi. Kipa losefe. Uvimusi wano. Umundu wa sorufi tikiba zo kimbogo. Kia andu urugwa nisu. Kogi jambar ya ujui umusi. Waru urugwa here musimu. Waru fiti bibaso. Mubisha anye. Numur kia angowe. Tazi tangasa misina. Kaya su kristo. Nasika site pasi. Kwe kurandura no gusenya. Eiza latika. Waheze kurandura. Korizi. Waheze gusenya. Waheze kubika. Waheze kutera. Waheze kubaka. Ndabushimie kugiri jambu. Kugize neza gukora igitangaza no kuganza no kubagirira neza abari hano n'abadukurikiranye umuntu wese arufite ibimugoye reka yinjire mu bisubizo byose ndagushimiye ngukomeye amashimwe mwami imana kuko ukoze igitangaza mu izina rya Kristo komera imana amashi imana ibagirira neza murakoze cyane mwarakoze ko twakira